First of all, I want to thank Ali Kiba for being here. He's a big brother to me. So iri joro rero ni ijoro ry'amateka kuko buri munyarwanda wese uri hano n'umunyamahanga wese uri hano turiteguye kubaha ibyishimo, ariko by'umwihariko uyu munsi ni umunsi w'amateka ku buzima bwa Kevin Kade. Icyo nabizeza nuko twiteguye kandi I can't wait to see everyone there. Kevin Kade, congratulations. Yes, sir. Mwiriwe neza. Turabashimiye kuba mwaje uyu munsi, kandi uyu munsi ari igikorwa koko nyamukuru kiri kuri iyi tariki cyitwa The Last Night. First of all, I want to thank Ali Kiba for being here. He's a big brother to me. I've been looking up on him muri career yanjye, kandi it's a pleasure kuba ari hano. Ariko by'umwihariko uyu munsi ni umunsi w'amateka ku buzima bwa Kevin Kade, kandi nshimira buri muhanzi wese, nshimira n'umujyi wa Kigali kwizerera ku bahanzi nyarwanda. So byinshi navuga, wenda hari ibyo muri bumbaze mwifuza kumenya, ariko icy'ingenzi nuko turi tayari gutwika rino joro. Murakoze cyane, nanjye nishimiye kuba ndahangaha supporting Kevin. Kugira ngo kuva kera agitangira umuziki twagiye dukorana, na n'uyu munsi rero ni ibyishimo kuba ndi kumwe nawe, tugiye dutaramira abanyarwanda ariko tunizihiza imyaka 5 amaze mu muziki. Ibikorwa yakoze birivugira byo ubwabyo, ntabwo twabigarukaho. Ikigaragara cyo nuko ari umuntu ushoboye, kandi guhera kera yagiye abigaragaza. Ndashimira na buri muhanzi wese uri hano waje kumushyigikira, kubera yuko yatugaragarije yuko ari umuntu ushoboye, kandi burya iyo umuntu ashoboye aba agomba gushyigikirwa. Murakoze cyane. Ni iby'agaciro kuba ndi hano. Kuri njye ni numva ibuye rimwe ikubita ibisiga bibiri. Kuba nje gusapotinga Kade, no kuba ngiye kwifatanya n'umujyi wa Kigali gushimisha abawutuyemo, ni iby'agaciro. So icyo nabizeza nuko twiteguye, kandi I can't wait to see everyone there. Kevin Kade, congratulations. Ali Kiba, nice to meet you. It's a pleasure to perform tonight on the same stage with you. My name is Kenny K. Shad. I'm a rapper, but they consider me a rapper, but I consider myself an artist. So yeah, something. Yeah. Kenny K. Shad, murakoze. Stage agiraza kuyirenze. Mani wa umugisha. Sherry. Anyway, nawe nagira ngo nshimire abantu bose bateguye kino gitaramo, abantu bose basapotinga Rwanda music industry at large. Baba agaciro rimwe mutuma tukipinga kugonga forward. Murakoze cyane. Yes, sir. First of all, ndashimira umujyi wa Kigali, ndashimira Kevin Kade mukuru wanjye, congratulations kunyibuka abantu kanshyira kuri line up ya bino bisimba. And I'm very happy to see King Kiba. I'm Dizola. Nice to meet you. I'm very proud of myself. Unomwaka nana performing anya na King Kiba kwe ngaje mu congratulations. Kabisa.